Un pasciale, ma anche un museo, un fatti. Na, baieti, se con un bambino mi sa, mi ricorda. O se con un bambino mi ti ruccia, non è la vita tua, che tu hai, tu hai, tu hai, tu hai, tu hai, tu Umva yagiye gusari, agiye kuza namwumvisha nyine agiye kuza. Ntacyo ntwara, no sinjye kaba yagiye, ubu ngubu si saa tanu z'ijoro. Kajya gusari amasaha abiri yose nkamwihurira, singira icyo mvuga. Shashiri mubanguke, mubanguke namaze kwitegura. Reka nze nguhe location nta kibazo. Bebe, umva, Salamu umva, bankuze umfashe kumbura inkweto hano, nabuze unyambika, alaikum. nyambika inkweto, Bite se bimeze bite? wajya uwanduka numva umuntu nyambika inkweto, ndakubwira, nyambika. None se bite pepe? Izi nkweto se bimeze gute? Byizi nkweto biravaye biragana he? Se kwambura inkweto n'icyaha. Umva hano. Ugiye hehe? Ngiye muri aniveriseri anakererewe. Yande? Ngiye muri aniveriseri Hehe? ya Kadete. Byagenze bite se kuva ryari byagenze bite? Byagenze gute kuva ryari? Nuse bebe, Kadete yambwiye ngo afite aniveriseri mu gitondo. Uragiye mu kazi mbura ukuntu nkubwira. Ugeze hano urafuturitse ujya wigendera. Nijye aho ngira Ujya ko gusa, none se ubundi ahubwo nari utashye ariko isangare. urahaze. Ndahazi nyine. Sanu zubu ni sangaye saa Saa tanu n'igice tanu, niyo yandi mugoroba. none. Nuwese saa tanu n'igice ugiye hanze ugiye mu mabavude ya Ruze Kadete? bagenda asangayo muri aniveriseri. Oya ndarako. Cyangwa uri kunye Shabibe n'igare. nyambika inkweto ariko wiza n'imikino nigendere. Ngo ni kuzana imikino. Nshabi igihore ndaziyambika. Nuwese ibi ni ibiki mbona washyize hano bimeze gutya ibi ni ibiki ugiye ko ndebe wafashe ibintu by'ibiwigi None n'imyenda se hano bimeze urajya bite? njye njye mu kabari nambaye imyitero. Ubu ugiye mu kabari? Ese ni aniveriseri abera. Allah njyemvu ari umunsi uyu munsi ubundi igihe turimo urakizi Ikiki ntabwo uzi ko turi mu gisibo se sigisibo saa tanu z'ijoro barasiba. nuzi saa tanu z'ijoro igisibo kiba cyavuyeho tuzi twaraserebuye irayidi Nuse hano kamaze nkwaze. Ibyo bikuraho aniveriseri. nuse ni usibye n'ibyo ngibyo ni iby'igisibo ntacyo byitayeho reka mbyihorere ubundi ko ushaka kujya ahantu utigeze ubimbwira byagenze bite Nuse kamaze nkwaze ikintu kimwe. Nari kukubwira sangaye. ntabwo twafuturanye se kutabimbwiye Bebe ejo se wafutura ntabwo wabimbwiye ejo se kujya ntago utabimbwiye ejo ari yabimbwiye ejo abimbwiye se mu kujya ejo gitondo. bundi bundi se yabiguwe mu gitondo Bebe ariko ntugakabye ibintu. Ese ubundi ngo kugenda singagire ngikozayo gute si iminota ingahe, si mara isaha imwe yonyine. ngo singagire gute Ndagenda saa sita n'igice, saa saba ndaba nagarutse. narase hano mama muri runo rugo hasigaye habaho amabwiriza yandi Ako hano adasanzwe iwanjye babamo reka. hano Ubuse yo kuvuye gusari wansabye uruhushya. ntuse ndagusabira uza kujya gusara itarawe None utarunsaba. Musaba urujya gusohoka ngo Nanjye kujya muri pepe mu aniveriseri. ruhushya nzajya gusara itaro Oye bebe, nkuko utarunsa abana nanjye rero nukanze kumbangamira. nwese ndakubangamiye ubwo Uri kumbangamira nyine. Undi mwana urifata wantumiye muri aniveriseri. undi Nanga mwana undi mwana kujyayo. ibyo by'undi mwana ni ibiki Nonese nkora iki? nta hantu Ese ubundi nta ikibazo ni hantu ikihe? Nuko nshaka kwambara amawigi. nuko Cya njye kibazo ni wambaye ikibazo ni umva ikihe se? ikibazo ngiki washaka kujya ahantu utambwiye sibyo uretse tuza maze nkubwire Ndakubwiye. tuza Singiza Imana tuza ukaba uraje Nuse se? uramfatira nawe uramfatira aho urambwira ngo urambwira kuva ryari se kuwa kangahe uvuga ngo urambwira ikintu uhita ugenda ku bundi iyo ushaka kujya Nyine ahantu mbwira wibwira ikibazo gihari, numva ikibazo ufite muri icya ibyo mbere wowe byose. urashaka kumbwira ngo ugiye ahantu nta ruhushya wigeze unsaba ntiwabimbwiye urahemeka se iminwa mu biki Ikomeza nyine icyo ni urumva cyo. ikindi Ibyo cya bi kabiri njyene kujyana nkashyira hasi agahanga mvuye gusaga itara wemvuye ndasaba imana mvuga nti mana utworohereze noneho urashaka kujya mu bintu by'umwanda gusa umwanda ariko aniveriseri ntiwakongera ureka kwigira nese ko umupadiri. abakristo nta kibazo wayatenda wanamubwira ati nta unese wamuhaka nese none ahangaha Ego ku mana. Ubaye babanza kuzura ama aniveriseri ubu ntabwo ntiwawubona. nabyemera mu gisibo naba se njya hehe Umva ese ubundi nkubwire reka bebe, nkubaze nawe njyene najya ahantu ntukigire ntakubwiye umuntu w'umusaza ariko kandi uri umujene.
Hasoni umusaza kandi ndi umujene ngonga nivesenga neza abasaza ngonga mu bemera gisibo ibyo se neza byo bintu bindi byo bintu ni ibiki ndo wabizanye neza na nkuru umusiramu umva hani ndi umusiramu se ntago ubizi ko ndi umusiramu none se ibi ni ibyo ariko ngo nawe ugiye kwa nugakaga bebe kandi ugiye ikindi kwikuramo igitambaro mu none gisengero se ujye mu bantu none se mbese ninjoro si ninjoro umuntu uri bumva hari umusiramu uva ryari se duhuriramo ubu ngiye se kare ibyo nibaza kuva ku wa kangahe uba ufata decision ukajya ahantu hani hani utambwiye hani mva nkubwire this is ariko America wasaze this is America iyi ni Amerika kandi ngomba kujyomera nk'Abanyamerika ntukigira ubwo wagira ngo uri none umuntu se wo mu ubu cyaro wano ngo njyemera nk'abanyamerika none se kuki ujya none se ko umuturage utarongowe n'abanyamerika ngo uri uri kumwe igiki n'ungenda umunyarwanda akora ni muri Amerika ngo this is what America uzi ko ujye none se ugeze hano ejo bundi urana n'ahananze utane amerika simera gute none se ubwo bebe utwo ugira ngo umuntu umucyari mucyari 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 yesi ucyarira abandi yego ndi wo mu cyaro nyine uw'induba cyane nduba ni hafi nduba ni heza umva umbwire rero ikintu kimwe kandi reka mbwire ibintu byo kwihangana nanjye bimaze kundambira ikibazo cyawe urafungirana hano ubundi ubundi hano ndi muri gereza mbese njye nagufungiranye musore se wajya umpa freedom mbese ndarukwima urushya se niba wabimbwiye mu gitondo nari kugusaba urushya sanga ntabwo wari uri muri shift ya mu gitondo kwifata ukavuga ngo usandagiye Nasi ndari kuguhamagara nkabikubwira. Nurese reka mbaze nkubaze. Sinari ku telefone se. Mbaze nkubaze basi tuza gato tuganira. Nge nango abantu bigira abasaza kandi ari abajene. Ubusabe bitanewe no kurongurwa n'umuntu w'umuze ahubwo bikagira inzira. Nurese ko utasanze uwo muze henye. Nurese ubwo umusore nkawe umariye iki? Nurese aba bakukura ibyo bikanze nguze tujye kurya show warangiza ukavuga ngo ngwe mwitero mu gisimbo bikindi bigo nasoni. Ibiki? Uyu ni umwenda w'icyubahiro ngo niba ari uw'icyubahiro ariko tugiye mu kabari akabari ze wagenda urusi urumva nabitinyuka njye nkajya mu kabari usibye no atari no mu gisibo none se ushaka ngo bigende bite njye ntabwo nareka kujyayo umva bebe si biki umva iki gihe ni iki gihe cyo kwiyegereza imana bebe wiza nibyo bintu imana nimva mu kirori ndazanye ntabwo nsari gatanu ku munsi se ibyo se none se ko wasaba ukaba ugiye kurenza ushaka none se ngiye kurenza ngiye mu biki se ahubwo wowe ahubwo ibyo bintu wakabaye warabikoze mbere igisibo cyaza ukavuga ati ngiye kwiyegereza imana umva nkubwire umva nkubwire nta kibindi bukore sindi busambane sindi inzoga sindi bwambara ubusa sindi bukore ngo tujyane tujyana ese bagutumiye wowe none se utari busambane zo cyangwa kujyana nawe none se niba atagumye ni kiro cy'abakobwa none se bagutumiye nkande wowe none se uri umukobwa kwa rongowe nge ndi igiki wowe uri umugore wubatse none se ntabwo uzicyuri cyo none se nabyara genda kwigisha nari nabyara se itandukanyirizo ry'umukobwa no kubyara itandukanyirizo ry'umugore n'umubavira aho winzana mu biro by'abagore n'abagabo njye w'umuntu umugabo ujya kandi itegeka se reka mbwize ukuri ibyo kuguma umfungira nahantu hagari muri andi magerageje imbaranze njye hano kujya ungira inka ukamfungirana ukakwirwa umeza mu nzu uzabimbwe na byo bimenye wanzaniye ukora iki nakuzaniye hano nk'umuntu nose ntabwo narya gasho ntabwo najyaga ndya amashuri yanjye nishakira ariko nose wanzanye kugira ngo ujye unguza zarangiye zarangiye gute njye ntabwo zarangiye ahubwo ubu ngubu niho zitangiye nose urashaka guhostinga urashaka kumera nka bya byo wakoraga uri mu none higo ahubwo se urabikumbuye se cyane higo cyane samare kigere none ubu kandi zani igihe kuri bici utangira isakuza ariko cyangwa hari wasaza hari se wanyweye se pasi hari abantu baje hano nagiye mubiki se mubimenye ukabiri kangahe se muki kuva nabo kuva n'abana nawe utarambwira amagambo ameze gutya nuse nkubwira iki nuse urumva barumbwira umva barumbwiza ukuri hani mbabarira njye najya kubwiza ukuri umenye none uwo ndiwe njyewe sibyo ntabwo nzaguma njye nihangana uyu uyu niwe njyewe wowe unjye uri kukubwira ugiye gusohoka utashaka umwitero ni njyewe ushaka kwambara mini ntabwo nshaka kuzaguma namba biriya bikanze abantu ubundi babona gute amaguru yanjye abaki njye abantu mfite amaguru mabi ku buryo nzanirwa nyafutse mo biriya bikanze reka hano amerika nari ndi mu rwanda ngomba kwitwikira ubu nageze muri amerika nageze muri amerika urumva nase ubu bebe sama nizo nzanambara biriya bigutiya sibambwiye ngo muri samanga inabambara ubusa ngo aba hari izuba ryinshi ngo umurongo mu nda nzanirwa nitwikire muri sama urashaka kwambara ubusa nyine muri sima nawe ujya umuha uburenganzira nisanzure nambara utwenda dutonya utuntu tw'ubusa twumvikane si byo tutajyaho ngo dusakuzanye si byo umva hano ahubwo bari kumpamagara njyewe mba ni umva njyewe mba nisibiye ntabwo aba ari ibyo ntabwo aba ari ibi ngibi ni byo bikoshya ntuse wa undi mwana ari kumpamagara
Are you serious? Yes, I am serious. I am. Are you crazy? Windesi? How go away, Musazi? Kuryo wakwifata ukavuga ngo gusa mfashe telefone saa 5 z'ijoro ndatashye nge yarabye uhora kumvugisha nabi nana sibye cyangwa nukumfatarana guko nasibye cyane wasaze wowe ahubwo uri muzima kujya muri anniversaire ni ikibazo nibyo bigusajije gusa wakanga isangaye wahamagawe nandi wabibwiye nde kandi cyo nkubaza kunumiwe Umiru tu umiru kwa sababu kwa jena habu nana kwa nani koko nuwa wenye nuwa umene telefoni ngwichi umene telefoni nono ngao nimburu mgaba changa se nimburu soka ngao jena nono leo gusanu jenu gumeju mugaruke rumba nu soka mugaruke uinsechira zura zika sebe uzukuri serie yawe uzukujira mahani ngwichi uzukuza hangu vita Kuvunga bitaza ngo nta kuvuna nyina. Farwa nuko imana go bebe nukasu. Nesu go se. Sanu no ngi prank mbivuye mu nangari prank. Kiwe ko nkanze. Ani. Ndi kugukinisha. I'm sorry ndi ko kwa bunishe. Buza ngo bitira mu nzu. Yanabi. Thank you nanone. Ubabadije none se nkimbwe ku cyububiko namaze wese uwe nkore ka bebe wibeshe hani unzimire z'ibintu turarwana babarije guys ngize ubwoba kuva nabo phone iramenetse wabaye cyandabye umva nkubwire kuva nabaho ndi ubwoba pe mana wee Ubwoba ye baba we mbega umugabo azanyicira mu nzu imana wowe hari ibintu ufata azanyicira mu nzu ufata ibintu ukabikinisha ngo yango guys ibi ni prank azizarikora ni ukuri ku imana prank azizarikora excuse me umuntu azakora prank rimwe amukubita amajigo ya mene ahubwo njye mbivuyemo ibintu sinzi njya kubikora guys uteye ubwoba wese ntabwo wandakaje cyangi ntabwo wamprankinze neza ndakana Hani, noi se urifata uko noi se myendo ayikuye aho. Nuse bebe ibyo ni ikibazo. Prank ni iki se? Noi se buri ndo wagutumye ama prank ukora ibintu nk'ibi koko. Ndo anumye prank se prank ni igiki nyine? Prank ni prank nyine ngo mbokore iki cyikora akazi. Noi se ubwo telefone nk'ubwo uko tebe muzanayinjira. Sebe kuko ugira mane. Oh my god, musubiye siko wa guys. Nubo no, wabite. Guys. Nubo wabite. Guys, ibintu biteye ubwoba guys ni ma usuko umuntu ashaka kwica undi usuko umuntu ashaka kubitu gukuma ntabwo usuko fone yazimye nta nubwo sinzi ko izongera no kwaka binteye ubwoba ndumva ndi gutitira babarira nkunkore kuri fone binteye ubwoba
Run away. Nandi kumubeshya ibyo byose nabipanze yagiye gusana ndavuga rero nanjye ngomba gusigara ntekereza ikintu ngomba gukora agarutse ndi kumwumva ndaza nicajwa hano ngo ndi gutwika ngo ngiye gusohoka ndabizi ibintu sinabitinyuka usibye niba bitaba mu gisibo sinabikora manange ubu se najya ahantu hamubwiye hano arabizi nayo kuva na kera niyo nabaga ndi mu Rwanda ahantu hose najyaga kujya bebe niko ki nta bya prodding ariko babibone nimwumva nkumvise muzamenya ko ari mwambo nyama yaneke ako guys isha ndeka ibintu tuzabivemo binteye ubwoba kuko Frank and Desiree amfata nkumukubite wankubite mu buzima busanzwe hoye ndi ndavuze usibye ko ntagufata nkumukubite ubu ngubwo nk'iyo telefone nk'iyo nguca kurya no kubita urugo ntago ari gereza nk'uko abantu bajya babivuga urugo ni ukwisanzura no kwishimana ikindi rero n'abagore bagenda bagahinduka umugore saa sita z'ijoro saa tanu z'ijoro ndajya he koko ni ikibazo wenyine usize umugabo amfurise ukagenda ukabwira umugabo ngo ngiye ahangaha ngiye ahangaha si ugize ikibazo gihuriraho nacyo nyine ni ibintu bibi gazi ni ibintu bibi mbere yo kugerya ahantu gerageza ubukomfe nako umenyeshe wemfaguma umugabo wawe ikintu cya mbere mu rugo hagomba kuba kominikasiyo nta kominikasiyo ibintu byose biba bipfuye kominikasiyo icyizere no gukundana ibi byose bigomba kubaranga nicyo nashaka kubabwira muri ino panka nashaka gukuramo amasomo atandukanye abantu bateye gutya mwisubireho ntabwo ari byiza yesi urugo nyine mugomba abagabo umugabo n'umugore nyine ni abantu babiri aho muri abantu babiri mwaziranye mbere yo gukora ikintu gitekereza ubanza usaba umugabo wawe uruhushya wumva nyuma y'ibi bintu urabona ndambutse nari kugenda ntamubwiye uri kubona ibintu byari kuba twari gushwana nshobora kuba natashye akankubita cyangwa tugashwana tukanatandukana ibintu byinshi bigenda bibaho kubera ko abantu batakominikanye ni byinshi kazi rero kominikasiyo mu rukundo kominikasiyo mu ngo ni ibintu byiza murakoze cyane kandi ndabashimira cyane ko mumaze iminsi muri gukurikirana ibiganiro byacu ndabashimira mbebe hano nawe ngo ugire ikintu uvuga ntuze se ngira icyo uvuga kandi I'm sorry si byo aya nta kibazo I'm sorry ntubabare nubwo ariko abantu bakubonye ko ndi umunyamafuti ntumva telefone turabisubiramo ibya fone nyuma tuvuye muri kamera aho kifone cyangwa uyimenye bebe urangurira 15 nubwo itarasohoka urangura kangahe ujya 15 izaza rya 15 bangabasigiye icyo uvuga hey guys ariko ni ibintu mubonye ukuntu byari bimeze nawe nimba wazi ukuntu ndakariye ageze bwa prank nta kibazo oya ntumurakarira se ni ibintu byoroshye ntabwo se narakaye ko ufite ubwoba se namuhe ikirakaye bivuze ko ngititira ni uko mbonye nyine telefone hano uzi ko ngifite ubwoba serious ntabwo ndi kuguhanga hano ugira amahane papa ntabwo ugira amahane umwana wanjye nyine ndavuna ariko uzi bite gute wiyongoza ukavuga ngo urasohotse igihe ntese ubu ntabwo byagenda bite kuva nabo sindabibona uwa heza uwahabwa byagenze gute ko nibaje gute wasohotse ngiye tutari kumwe burasha ndakubaza ngo ntabwo ushaka ko tujyana saa tanu n'igice sangahe mu gisibo
biramutse bibayeho se inkweto biramutse bibayeho ibintu byose iyo biba aho ni urugero nubwo nyine ntibazaga kuki utamba bure ngo uhagure ugende urebe cyakoze ntabwo nari kugaruka sorry kuzongera kumva ijwi ryanjye ryari uri kunkorera iki pepe nayo kureka ukagenda ufunga nkumva nkaryama nkatuza kuko turi mu gisibo nyine nkikaruma nkareba ibizakurikira akusi ibyo ko nakujya kuryama nkongeranya nka izina azavugana nawe ejo nkarara hanze none ko wasoze se wasohotse ari iyo ngaruka urugamba ntabwo wari kumfungurira biciye hehe se guhamagara ba nyir'inzu wenda bari bugukingurira indi aha niho nshaka kubivuga nawe nshaka kubivuga kazi nkakoze cyane imana ibahe umugisha mukomeze mukurikirane ibiganiro byacu franka zose ndumva zinteye n'ubwo wasinziriye ko nzazisubiramo ntiziyobore cyangwa nanjye nzakorera akantu.